abarozi twagize ikibazo abarozi bacu bagakoresha uburozi bwabo mu bintu bibi bidafite agaciro ariko uburozi niyo tekinoloji nimba umuntu ashobora kuguruka nijoro akaja muri meeting Kampala bwacya akagaruka murumvise kintu kidaheza abanze dutega simba coach tukara tugenda mpava katuje abarozi bari hano tuze kuvugana tuzafatikanye mu bushakashatsi muri kampani yanjye tuze kuvugana nyine ibintu byose birashoboka mu buzima usibye gucisha agatura mu mutwe ukambaye nizo bigoye ariko ibindi byose birashoboka umwe yari yanditse igitabo kivuga hejuru y'imitekerereze y'abapfuye les réflexions des morts undi yandika igitabo kivuga hejuru ya sorcery uburozi witchcraft noneho ujya wanditse igitabo cy'imitekerereze y'abapfuye baramubwira ubukombe ukomeza feedinge ya machano yose n'abandi guinspiring urakoze haleluya amen nishimiye kuba hano nishimiye abategekeye kuko wa James ni wamufashije Etienne babishizemo imbaraga nishije twaraganiraga nishimiye abatumirwa bose mbere kuri speaker n'abandi namwe meetups muri benshi cyane ibintu mwumvise n'abadukurikira kuri social media bishobora guhindura abandi benshi abigishwa ba Yesu bahinduye amateka y'isari 12 mwebwe muri benshi cyane njyewe basaba kuvuga ntabwo numvaga nkwiye kuvuga kuko hano nza nifuza ko dutegera kaba mubabaza ko nkunda kubaza kandi nasabye abantu bantu bari gutegura ndabaga ati mukore ibishoboka tuzasiga umwanya munini abantu bitabiriye babazi rero no mu busanzwe mba numva nshingiye ku nzozi mfite taragera igihe nagira ikintu nasangiza abantu kuko ndacari hasi cyane ikibazo gikomeye ni ugucika intege kandi sinza ncika intege umuntu wakoze amashanyarazi electricity yarakoze ku nshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu agera ku nshuro y'ijana nibwo yatse izindi zose zarangaga murumva atarihanganye rero ntarizo ni wowe ufite gucika intege turagerageza cyane dukomeze tugire courage nitwa Bonfise Gapangwa batanzi ari umuntu utanzi hano abenshi baranzi wenda n'abatarambwa n'izina bararizi ndi umunyamakuru nkagira na kampani yitwa BMC BMC isobanura best media company batayizi ni kampani y'ikoranabuhanga izo zifite ni ukugira itangazamakuru rikomeye rikurikiranwa n'isi yose rivuga mu ndimi zose ubu abantu badukurikira mu rurimi rwacu bumvikana mu Rwanda, i Burundi, muri Congo, Sidnano ariko turateganya gukoresha indimi zose mu buryo tuzagera ku rwego nk'urwa BBC, rwa CNN n'ibinyamakuru bikomeye ku isi ariko nanone ngaharanira nanone kuja muri vision ya ICT ICT ni ijambo ry'icyongereza risobanura Information, Communication and Technology. Information ni ukumenya amakuru. Abantu bazi information bari mu cyiciro cya kabiri cy'abanyabwenge ku isi. Ni ukuvuga ngo ubwenge bw'abantu bubakitse mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere cy'abantu b'abanyabwenge ni abantu bagira imitekerereze yo kurema ibintu bitabaho bakabiremo. Creativity. Umuntu wicara agatekereza kurema indege ikaguruka ataho yayibonye uwo ari umunyabwenge cyane abakabiri ni abantu bakora ubushakashatsi muri no information navuze bakicara bakamenya ngo uyu munsi Uburusiya bwakoze igisasu gishobora kurimbura Afurika mu masaha angahe
bakigikora bakakimenya. Amerika yakoze indege ishobora kwiruka ibirometero 100 mu mwanya mutoya. Abo ni abantu bakora ubushakashatsi bari mu cyiciro cya kabiri ikica information. Communication niho cyane tubarizwa twe dukora itangazamakuru. Itangazamakuru rigizwe n'ibice bitatu arico bita broadcasting, n'abantu bakora itangazamakuru aba presenter mubona kuri televiziyo no ku maradiyo mwumva, akabaho bita aba public relations. Abantu bakora public relations n'abantu bakunze kuba bavugiza ibigo bibihugu n'abantu. Aho niho ndimo nganisha n'inzozi zaje z'Imana nimfasha mfite gukomeza ishuri muri ibyo bintu. Nanone technology n'ubukorikori ni nk'abarozi. Abarozi twagize ikibazo abarozi bacu bagakoresha uburozi bwabo mu bintu bibi bidafite agaciro, ariko uburozi niyo technology. Nimba umuntu ashobora kuguruka nijoro akaja muri meeting Kampala bwacya akagaruka murumvise ko intuki daheza abanze dutega Simba coach tukara tugenda mva katugira. Abarozi bari hano tuze kuvugana tuzafatikanya mu bushakashatsi muri kampani yanjye tuze kuvugana nyine. Hari abakongomani babiri bagiye gukora icyo bita teze mu Bubiligi. Teze ni PhD. Iyo umaze gusoma amasomo menshi ukarangiza doktora wandika igitabo baja kukidefanda. Bashitse umwe yari yanditse igitabo kivuga hejuru y'imitekerereze y'abapfuye, Les Reflexions des Morts. Undi yandika igitabo kivuga hejuru ya sorcery, uburozi, witchcraft. None ujya wanditse igitabo cy'imitekerereze y'abapfuye baramubwira ngo ugende ubanze upfe uzagire umwaka mu kuzimu umenye izo watekereza n'umara uze kubitubwira. Aratsinda. Ujya wa kabiri aramubwira atwereka uburozi kuko yanditse hejuru y'uburozi. Aradisparetre, arapoteye, arahagaze imbere yabo. Mu mwanya muto arasubira aragaruka, bamuheza doktora kuko yari yabikoze neza, kuko yakoze ibintu azi. Rero nashaka kubabwira ko tekinoloji babajije ngo nibande azakurikirana American Got Talent. Abantu benshi baza bayikurikirana, muza mubona abantu bakora magic, muza mubona ko bahabwa ibikombe. Ni abantu b'abahanga, ni biriya ba mukecuru bakora. Rero njyewe ijambo rimwe ngiye kuvuga riri muri mu bijyanye n'ibyo nkora nk'umuntu wa media, niyo nize nshaka kubabwira ko isi ya none irimo tubane gatoya ndasoje. Speaker yababwiye hejuru y'umuhamagaro, hejuru y'impano n'uko wayikoreshwa mu mutwe ukomeye. Naje ndababwira uko wayikura aho iri ukayisangiza isi ukaba umuntu ukomeye. Ibintu byose birashoboka mu buzima usibye gucisha agatura mu mutwe ukambaye, nizo bigoye, ariko ibindi byose birashoboka. Isi ya none murabona ko ubu ngubu uri mu kwicara uri mu nzu ugahamagara uba ikazi kagufata mu nzu ukoresheje telefoni, ugakenera ikintu kiri muri Amerika ukakigura kikaze kagusanga aho uri. Ibyo nababwiye ngo abanyabwenge ba mbere n'abagira creativity, abakire ba mbere bari ku isi hafi ya bose usibye uyu wa kabiri ufite imodoka zikoreshwa n'amashanyarazi, abandi ni abantu bagiye bagira creativity bakora ibintu bijyanye na tekinoloji nka Bill Gates niwe wakoze Windows. Windows niwe dukoresha computer ntiyokora idafite Windows. Mu myaka itanu iri imbere future yacu, ubuzima bwacu bwose buzaba bwagiye muri media. Kugira ngo rero niba ufite impano uyicarane, cyangwa urabona abantu basore ba performance hano umwe ahita abemera gukora indirimbo, nuko bayeretse abantu bakeya bari hano. Noneho ibaze uyereka abantu ibihumbi, ni amahirwe menshi, ni opportunities. Icyo nabasaba, ikintu cya mbere ni ukubanza ukamenya impano ufite, umuhamagaro wawe.
nijoro gasto yarambwiye ngo yaragira impano cumi na zimwe yari yaracanganyikiwe abantu benshi baracanganyikiwe bafite impano nyinshi ariko ntibaramenya umuhamagaro wabo kandi ukagerageza ibi ugafelinga ukagerageza ibi ugafelinga ariko uzicare muri bya bintu byose ukunda wumve kiza ku mwanya wa mbere icyo ukora abantu bakagishima aricyo ushobora mu mbaraga kuko nubifatikanya bizakugora kandi icyo uzajamo ari cyawe uzagikora neza ubonshira hano nkumwe gukora rap cyangwa babana ko babyina drum nosobeganye ibicika bikaba kuko si ibintu byanyu ariko hari icyo nshoboye kandi nta muntu utagira icyo ashoboye mu buzima numara kumenya umuhamagaro wawe kubera ko isi haje muri media muri digital isi yaroroshe yabaye nk'umuhana mutoya bitewe na technology ugende ukore icyo bita social media platforms hari abantu usanga umuntu w'umugabo impasteur umuntu w'umumama yarize atagirana email tagira email address tazi gukoresha WhatsApp tazi akamaro ka telefone ko yabyaza umusaruro umuntu utagira email mugende mufungure email ni address cyo kimwe no kugira nimero ya telefone nimero ya telefone yanatakara ariko address yo ibihari ufungure cyane cyane abafite impano bakeneye ama YouTube channel kuko niho ugaragariza impano cyane ni nayo iri frequentable abantu bakurikira mufungure ama social media pages hariho email niyo nari ntangiriyeho abadafite ama YouTube channel bayafungure ariko bayafungure kugira bavuze ufite ikintu gifata kugiye gutanga nutanga ubusa uzagira umwaka ufite views zitanga ariko nutanga ikintu kizima nduziri bunabwira abantu ngo bakore subscribe icyo ufite nicyo kizaba attractinga bakajoininga kandi kikaba supported mugende mukore za Instagram ubu nyine Cristiano amafaranga ahembwa na Instagram ni menshi kurusha ahembwa n'umupira kina kandi ariho tumuzi ni ukuvuga ngo social media pages zose wazikoresha si YouTube ihemba gusa niyo mwamenye bamwe nuko amafungura babigana n'abatazi n'ibyo barimo ariko social media zose zirahemba mu gihe wazikoresheje neza duharanire kuja muri ino si tuba tujamo niyo visi ibihugu byose bifite ni ukuja muri ICT murakoze njyewe mfite kuzavuga narageze ku cyo nifuza kugeraho ubu ngubu ntacyo ndagira murakoze cyane arakoze cyane CEO wa BMC